Cockroach will all Ikinyenzi kizahora kibyara ibinyenzi. Nyagasani, munyumvire amagambo mabi yacishwa kuri radiyo ngo ikinyenzi ni Umututsi. Umusobanuzi n'isano cita, dore Interahamwe ziri gutozwa kugira ngo zijye kwica Abanyarwanda aribo Batutsi. Umva, ntabwo ari gutya, ujya ugira gutya. Abasirikare b'u Rwanda nibo bitorezaga Interahamwe ngo zijye kwica Abatutsi. Nyagasani, iyi filime rero nta handi wayikura, ubu yageze kuri TikTok. Geraho wandika ngo Sano Cita 2026, uyirebe, wirebere ubwicanyi bwabereye mu Rwanda no ku mashuri biciragayo Abatutsi. Reba ibyabagaho. Iyi filime irimo amashusho y'ibyanyabyo byabaye mu Rwanda. Iyi ni jenoside yakorewe Abatutsi, twese turabizi. No kuri YouTube uragenda wandike Impeshyi Videos, ubundi ukande subscribe kugira ngo haramutse hagize ikigeraho ukibone mbere. Iyi ni filime ya jenoside.